Isi irashaririye, bake nibo yahiriye. Mbese umuntu urava hehe ugashira bacyuragana hema? Isi ya none, isi ya none, yeah. Ihute utangirire hafi aramutse abimubwiye. Ariko mbabaze, ni gute mwaza mukajya ahangaha aho kugira ngo mufate inkwi mucane? Wowe ugeze hano ute? Ahubwo se ni wowe bagomesheje ku buryo batashaka byibura n'intuza, batashaka n'inkwi kugira ngo ducane umuriro, abantu baze bamenye ko hano hari ikibiri? N'ubundi ngo ikurira umwana ikakurusha uburakari. Ingwa ninde? Nkwereke ko hano ari mu bwatsi bwanjye. Wateye se? Wateye ubwatsi? Icyo bita ubwatsi ni iki? Waragiteye uri inka, noneho uba urimo waje kurisha. Ariko mureke mbabwire, warabuteye ku buryo waza kuramya abana aho kugira ngo bashake inkwi bacane intuza ikome. None se wari mu biki? Nagucura. Ucura nde? Ngucure. Baba we! Mureke nkwereke mukubite ingumi. Nabikwereka. Oya rwose, muri ntabwo natuma ujya kubimubwira. Ubu se uruta papa wanze kubimubwira? Papa wawe se cyangwa azana irindi ko banze kubimubwira se? Ntabwo byashoboka rwose. Ahubwo twabuze telefone ngo muhamagare Tereza amubwire, amutangire ku isoko, natuma agera inaha. Ntabwo Rwose reka twabura reka reka. umubyeyi ngo ndeke kubibwira mukuru wanjye. Ya, nase ashaka ko muri se yahura? Ntabwo byashoboka, ntabwo natuma ujya kubimubwira. Ntabwo yakiyahura. Yakiyahura rwose. Ubona akomeza agume ku Oya, isoko ntabwo atazi ko byashoboka. mama Oya, yapfuye. oya, ntabwo natuma ujyayo, ntabwo natuma ujyayo rwose. Ahubwo ndeka Oya. agende. Oya, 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 ntabwo, oya, oya, tugende dusubire mu rugo. Ntabwo natuma ubikora. Oya, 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 tuzamuke. Ntabwo natuma ubikora, ntabwo byashoboka, ntabwo byashoboka. Nakwitabye rwose bwana mudugudu. Nkumva Yakobo. Ndakumva mudugudu. Wumvise? Ubu tuvugana cyaza amaguru uzenguruka uyu mudugudu, urugo ku rundi, ubabwira uti: "Mutabare Samusoni, umugore we Peripetuwa yapfuye." Ahwitura rwose gusa mudugudu, ntunyizera se ko ngewe gukomoka ndi uwa mbere guhwitura umudugudu n'ako kanya? Ariko rero umudugudu, uriya amafaranga uri koma ni makeya rwose, hari 300 mwongereye mbona icupa rinkwiye rwose. Urabona kuzenguruka uyu mudugudu rwose n'umukungugu, umuntu anywa icupa rifatika. Ibyo ntugire ikibazo. Urumva, uyu munsi ndakwereka uko tubona amafaranga. Nshaka ko ruriya rupfu rw'uriya mugore wa Samusoni Peripetuwa turubyaza umusaruro. Burya tuyabakuremo abaturage rwose. Tugomba kunywa tugasinda. Ndabajagajaga ngiye kubahwitura n'ako kanya. Uzi kwagashyira bakuru rwagwa ruriyo kansimbuka Mbare ahubwo. gatanu uzengurutse. Kamba nibura zenguruke umudugudu, ngiye kuwujagajaga iminota Nyaruka. 0 ndaba nkurangiye. Nyaruka. Kaniutangaza itangazo. Itangazo, itangazo, itangazo! Umuryango wo kwa Samusoni uri kubika Perepetuwa wapfuye. Umuryango wo kwa Samusoni rero urasaba inshuti n'abavandimwe: waba ufite igiceri cy'10, waba ufite icy'100, waba ufite 200, ko wayazana tukayakusanyiriza hamwe, tukareba ko twajya gukura umurambo we ku bitaro. Inshuti n'abavandimwe rero dufashanye. Itangazo, itangazo! Umuryango wo kwa Samusoni rero uri kubika Perepetuwa wapfuye, urasaba ko mwazana igiceri cy'10, 10, 100, 100. Yakobo, uri kuvuga ngo iki? Perepetuwa me byarangiye, Perepetuwa me tayari. Wa Samusoni? Perepetuwa umugore wa Samusoni bamusanze ku gasozi agaramye ngo yapfuye pe. Aka ni akumiro. Bamusanze ese? Bamusanze ku gasozi agaramye. Ngo ntuzi ikibuno yari afite muri karitsiye, kwirirwa amuzunguza ikibuno muri karitsiye. Sha byarangiye yumye pe. Yako urakomeje. Siriyasiri yapfuye umugore ikibuno yari afite. Munyamukomeza mu nzunguzeho amatayi. Itangazo umuryango wo kwa Samusoni rero. Karame, Mutoni ntawe uhari. Mutoni yagiye. Yavuye hano karambwira yuko agiye ku isoko kubwira polisi iby'urupfu rwa nyina. Ugize buki? Mutoni uvuye kujya kubwira polisi iby'urupfu rwa nyina? Ako nyamara Angelique nawe avuye ahangaha yirukanka agiye kumubuza kubivuga. Urarwara urishimira mana yanjye, niko uriya mwana nzamugira niko ku mana yanjye. Agiye kunanira pe. Byaba byagenze gute? Umurambo waba wabahaye? Wahora n'icyo wa mwana w'umukobwa we. Uzi ibitaro biri hariya kugira ngo bakure umurambo ni ikibazo. Ubu birasaba ko dukusanya amafaranga n'abaturanyi tukareba ko twabasha gukura uriya murambo. None se cyose ni cyane. Ni gashira bake uri hepfo munsi. Gashira bake? Ziranya na yimbwa na yosha. Ingorane zibaho zibanyinshi muri iyi si Samusoni uragana he? Samusoni we, Samusoni we. Ariko sha, aha ni mu rugo rwawe. Ariko sereka mubaza, ni mu rugo rw'umuturanyi. Urumva kuntu wahanishije urimo urarimba wagira ngo ni mu giterane cyangwa twashyingiye. Ariko rero ni indirimbo z'agahinda Samusoni. Indirimbo z'agahinda kandi agahinda ufite nanjye ndagafite. Ariko shaka ugira ngo ntabwo nkunzi. Ntabwo nzi akagambane kawe. Ejo wari kugambana na banzu urime ushaka mu 50 bya ruswa. Ariko Samusoni reka nkubaze kadusubize. Ubu ndi ikigo kingana iki ku buryo nafata 50,000 nkabihereza iriya nyana y'imbwa? Ntabwo nabyumvaga se. Nyine kuba wabyumvise ni n'amahira ahubwo. Nagira ngo ubone uburyo umuntu ashobora kugushinyagurira kandi yicecekeye. Umuntu utinyuka akarya ruswa hejuru y'umurambo wa nyakwigendera. Mva nkubwire Gashira, singushaka mu rugo rwanjye mba nkuroga. So kugenda rwose. Abantu bina batiye kuduteranya. Baduteranya iki? Twibaniye neza. Amva mbese. Nyamara niwe shinga amagambo y'abantu bina. Amagambo biki? Amagambo twibaniye neza. Wowe ntabyo kubana neza rwose. Nje dore inama rero nakugira. Inama yihe? Waretse tukazicarana nje nawe nk'abantu b'abagabo nyuma y'ishingurwa rya nyakwigendera koko. Oya, ibyo nibikureba ndirwariza ntabwo ngere mu rugo rwanjye. Kandi shaka Gashira bake. Niba ushaka ko turwana hano bimbwiye. Mamagara abaturanyi vira mu rugo ugendere cyangwa njye ku buryo nabura ndagukubita inkoni ndakugende ku buryo nabura n'ibihumbi 5. Wa nta amafaranga nkeneye. Nta amafaranga nkeneye rwose. Ushoje. Itangazo umuryango wo kwa Samusoni uri kubika perepeto wapfuye. Urasaba yuko abashuti n'abavandimwe wazana igiceri cy'100 wafite na 200 barebe ko twakura umurambo ku bitaro. Mama, uzi ibintu bibaye. Mama, uzi ko umugore wa Samusoni yapfuye. Oya. Nguki? Mwamusanze umurambo mu muhanda arambaraye. Ye baba we. Yako bari kugenda bivuga gusa impamvu utabyumvishe. Pepe fu aratashye? Aratashye mama. Perepetu wawe. Samusoni arapfakaye. Samusoni arapfakaye. Umva rero. Enda tugende. Nta kundi nta kwitu oya ntabyo kwitunganya tubagereho. Ubu se mwajye tugende. Ariko mwokagira Imana mwe. Gene. Ayi. Perepetu waratashye? Aragiye mama. Yakobo ari kugenda bivuga ahantu hose sinzi impamvu ari wabyo. Nibyo tangazo usibye ko ntasobanukiwe ibyo bavuze ariko sinumva ijwi neza tugende. Itangazo umuryango wo kwa Samusoni uri kubika perepeto wapfuye. Yakobo ibyo uri kuvuga ni ibiki? Perepeto byarangiye. Perepeto wanzi wo kwa Samusoni. Undi wari ufite ikibuno cyiza muri karite bamusanze ku gasozi agaramye ngwa. Ari mu mirambo nk'abandi bose. Yazize iki yarwaye cyangwa? Ndabizi se ko ngewe bamusanze ku gasozi agaramye gutya. Ni ukuvuga itangazo ururiza umuntu wapfuye ngo agaramye. Siko kazi kanjye se. Wari urambwira ayo magambo yose ni wowe wamaye akazi. Niba ndi umuhituzi w'umudugudu. Jewe ndi umumotsi, umudugudu waranyizeye adi. Genda ngaho genda ukomeze. Genda ukomeze. Agenda itangazo. Umuryango wo kwa Samusoni rero Urabika perepeto wapfuye, waba ufite igiceri cy'100, waba ufite 200. Oya soka. Ibyo byagasohoka se oya tubavuge. Mwabakobwa mwandenganuye bakoreka ndakwirukanye mu rugo rwanjye. Data mwigeze mubona hari umurozi? Umurozi ukurenze n'uwahe? Umurozi ukurenze. Ndavuze sohokera mu rugo. Sunyirukanye wawe. Ndakwirukanye rwose. Mvira mu rugo ntabwo ari mvira mu Rwanda. Ntabwo ari mvira mu Rwanda. Sinzagaruka iwawe rwose. Sawa. Cyangwa ugira ngo njye se nubatse. Sohoke ndakumena umva nkubwire. Nisibye nijya ngibyo. N'ubuyobozi Tangazo. Umuryango wo kwa Samusoni abika perepeto wapfuye, wagira igiceri cy'100, 200, 300, wayazana tukayateranyiriza hamwe tukareba ukuntu twajya gukura umurambo ku bitaro. Ninde waguhaye akazi ko kwirirwa urogotwa muri uyu mudugudu? Hari ubufasha twagukeneye, twagusabye hano ntabwo dukeneye ko abaturage bose babimenya. Hari ababikubwiye, hari ababigusabye. Umvira ishyano ryo kwa Gashirabake naryo. Kandi umuryango wanyu mbivuge kandi nabashyira hanze ku karubanda njyewe nabivuga njyewe ntabwo ntakabati k'amagambo njyewe cyane gusa wigize najya niwe wampaye akazi wewe. Itangazo umuryango wo kwa Samusoni rero urabika perepeto wapfuye. Ego mwana wabuze se. Uyu sigashira bake? Amaniwe. Uriya mukuru wawe nawe ngo yarashatse. Ikipfu ikinagazi. Nturebe ibyo mbabwira, singibi ibyo mbabwira. Ubu ngubu yarashatse. Si we. Si mukuru wawe bose kimwe. Uramubonye? Mama se uri kuntukira iki? Ngutuka iki ko mwese mwarumbye kimwe, murarumbye. Gusa munkojeje isoni namwe ngo murashaka abagabo. Ubuse ariko nkabibona wabona umuntu ushaka nyirabukwe ngo ubundi nyirabukwe yarabaye nkaho yantera ku akajwiga. Ndakubaza ubwenge bwanyu bubabwira iki? Ngaho nsubize. Se mama ni njyewe sinasura n'umugabo wanjye. Ntabwo ari umugabo wawe ariko nawe ndabona ushaka kuzamera nka mukuru wawe. Ubwo simbizi uko ugomba kubigenza, sinzi icyo ugomba kunyereka kugira ngo umutima wanjye ube waje hamwe, mbone yuko ko naba narabyaye nk'abandi babyeyi. Urumva? Mukuru wawe yarambabaje nabugingo n'ubu. Urabona uriya ngo ni umukwe. Itangazo. Umuryango wo kwa Samusoni rero wagira 100, 200. Ego ko Sylvie kwabaye mwizara. Siko daheruka guhura ngurira akantu. Ariko nawe ntabwo uheruka kunkubita kabyiza. Asubiza ko iyo nsindishije ariho aribwo nkaguha neza. Urabona ngewe nk'umuntu w'umuhwituzo mu mutsi w'umudugudu, kangere kwa mudugudu nankubita senyisa zanjye. Dore kwa Gashira bakubone gucange mwicu. Okay, none reka njye gusenga ndaza kuza kuhagusanga, ni ngombwa ngo nkuhamagare ndagusanga kwa Gashira bacyungurira akantu. Hari ikibazo se wowe unsange kwa Gashira bake nturenze amasaha 2. Yego. Usimbuke unsange kwa Gashira bake ngucange mwicupa ubundi twicare twiganirire. Okay, sawa. Amasengesho meza shushu. Yego urakoze. Sawa sawa. Tangazo. Yemwe. Yemwe kwa Samusoni. Ni bande? Ta niko se mukecuru. Uyu ni Gashiraba cyo kuntumye. Arakuntumye. Oya ukagira Imana we rwose narinje kubihanganisha numvise ibintu ko atari amahoro ko dore mbese yo gukora abayirebeshwa yeye kwanditse ariko ntacyo. Ye muko Mutoni nta mukobwa wahora sana gatebe tuganiza mu bye twumve ikimugenda. Narinje kubihanganisha nta yindi ni ukuri. Numvise ko hano habaye ikiriyo. Oya nta kibazo ariko ubwo simbyumva imino zikira hano gatebe ndashyikira hano ni karibu. Ariko mwabana ibi bintu mwagiye mukora amazu mwabyutse mwicaye mbese ko mwabareba nuko byuka mwicaye mwiteretse mwicara mukecuru. Aha ni abana baraye barya ibisheke ku kiriyo baraye mu nzu neza neza. Mukora ibisheke mu gace. Ariko iyo umuntu ariho ariri. Niko ni mwihangane rero. Wahora n'icyo wa mukecuru we. Ko naho wenda uruva gusenya rwose. Dore. Ese sha wagiye ugasanga abandi bakobwa bagenzi bawe mu gikari mukamuganira. Ntacyo mama ubwo nugenda urambwira. Ndakubwira pe. Sha muri abana babi. Ubusi kuki mutambwiye ko hano hari ikirengo umunceho? Sha ntabwo twashaka abantu benshi babimenye nubwo twacecetse. Mbaze se mubimenye gute? Ahubwo wa mugani ubikuye. Yakobo niwe ubimbwiye. Ariko Yakobo nawe ko kagira menshi. Ntabwo twavuze ko nta bantu benshi dushaka ko babimenya koko. Ku buryo se nanjye mutambwira. Ariko Yakobo uramuyobera n'umuwayira. Mama gasheke nire. Urahera kuri yakase. Ahera kuri. Mukecuru. Ndakumva. Dore nagize gutya mbashwanye n'umugore wanjye Perpetua. Yego. Uti dupfuye iki rero? Abantu barajya barambwira ngo ngiye ngo nawe n'umukobwa ngo ndamusuhuza ngo mukanda amabuno ngo mukanda amabuno. Umugore ariko se warayakanze koko? Bya bindi byo ngo bushobora guhura n'umwana w'umukobwa ukamusuhuza nyine naracitswe nta bya kibyeyi. Ubwo ngubwo umugore akibyumva ijoro rya mbere sinamuciye iryera. Irya kabiri sinamuciye iryera. Umugore namuhize imihana yose. Ngaho kwa Karibwende, ngaho kwa Gakwaya, ngaho hariya kwanuza kwa Samusoni umuhungu kwa Gashiraba cy'umuhungu wawe. Ni wewe ko nivuge umugore ndamushaka hano ndamubona. Reka rero uriya musaza Banzurime umuyobozi w'umudugudu avuga ati reka akore naje kugira ikibazo shwana na Gashirabake ambwiye ngo arazana umugore wanjye ari muha amafaranga 3000 namugura amapirimusi ari ako gasantire. Yego. Ubu ngubwo mudugudu reka azakoreshe inama ngo y'umuryango w'iwanjye n'uwo kwa Gashirabake kubera amakimbirane yaratangiye kuvuka. Turi mu nama gurya tugira kwinga hano Gashirabake yaba yagiye kwiyo nama atanayijemo na Perpetua atayijemo. Yego. Tujye kubona tono mwa mukobwa Gashirabake umwe mutoya. Tubona je yiruka. Ati mbonye umuramba Perpetua. Yego. Kwese dukubitwa ari nko turarambara. Nukuri. Ariko yawubona yagira gute? Muri iyo nama Gashirabake ntiyari yayijemo. Yeye na Perpetua umva twe tumaze iminsi twaramubuze. Umuyobozi atabana turi kubashira amakinga kandi uko ikigaragara uko byamufataga rwose Gashirabake niwe ufite intandaro y'umugore urupfu rwanjye kuko yari yabuze mu nama kandi na Perpetua yari yabuze n'abaturage bose bemeje ko ashobora kuba abizi ahantu umugore wanjye yabaherereye. Ubwo umugore wanjye ubwo tugiye kumushaka ahantu yari yapfiriye dusanga abapolisi bamujyanye mu bitaro iyo ngiyo muri centre de santé muri morgue. Ngayo ngo ubu turi aha ngaha dutegereje kuzazana umurambo bari kuduca amafaranga akayabo ubundi gukora fundraising abaturage bose barimo barafasha umpaye 5 umpaye 1000 nijyaga ibyo twibereye. Samso. Ndakumva. Yararebye neza neza neza, arareba abona ni Perpetua. Ni Perpetua mama, ni Perpetua. Nase Perpetua umukobwa agashaba cyane ntamuzi. Ubuse yaba atari Perpetua amajoro atatu yose ataboneka mama, amajoro atatu yose ataboneka, wambwira ko Perpetua ari hehe? We niwe rwose, nta wundi pe, niwe yarapfuye, niwe rwose nta shema. Kandi ugomba kumenya ko umuhungu wawe gashira bake ni ukekwa. Ni ukekwa. Ukekwa. Gashira bake umukwe wanjye. None ko mu nama yari yabuze ko n'abaturage bose bari kubijujura ko ari we ushobora kuba ari inyuma y'urupfu rwanjye, urupfu rw'umugore wanjye. Ngize amahirwe turahuye. Nanjye ngize umwaka turahuye. Isi ya none.